Yesu nashimwe bene data nongera nanone kuba ikaze twongera nanone gushima Imana ikiturinze tukaba turyumye ku mukabazima kuko hariho benshi baba batagiriwe amahirwe yo kuba bakiriho bamaze kuva muri uyu mubiri. Hari abandi batabashije kubyuka bamerewe neza barwaye, hari abandi babyutse bafite ibibazo bitandukanye byo muri ubu buzima, ariko dushima Imana ko twebwe turi bazima, tumerewe neza, nta gikuba cyacitse. Imana yacu yabwa icyubahiro. Kandi nawe aho uri hose waba utamerewe neza, uri mu bibazo bitandukanye, ndagushishikariza komeza gusenga, komeza kwinginga Imana, kandi ko ni Imana igira neza, ni Imana igira impuhwe, ni Imana ishobora byose. Aho uri hose rero ndakubwira ngo wihangane kandi wizere Imana ko ibyo uri gucamo byose izabikemura. Turi muri Samweli wa mbere, tugeze ku bice 24. Haravuga ngo Sawuli akomeza kugenza Dawidi yanga kumwica. Nuko Dawidi arahava arazamuka atura mu bihome bya Enigedi. Bukeye Sawuli atabarutse avuye kwirukana Abafilisitiya, bamubwira ko Dawidi ari mu butayu bwa Enigedi. Sawuli aherako ajyana ingabo 3,000 zitoranijwe mu Bisirayeli bose, bajya gushaka Dawidi n'abantu be mu bitare by'igandagarizo ry'amasha. Aza atyo agera ku biraro by'intama biri iruhande rw'inzira, kandi hari ubuvumo. Maze Sawuli yinjiramo gutwikira ibirenge, kandi Dawidi n'abantu be bari mu mwinjiro w'ubwo buvumo. Maze abantu ba Dawidi baramubwira bati, uyu ni wo munsi Uwiteka yakubwiraga ati, nzakugabiza umwanzi wawe uzamugenza uko ushaka. Dawidi arahaguruka agesa ku kinyita cy'umwambaro wa Sawuli bucece. Hanyuma Dawidi agira umutima umuhana kuko yageshe ku mwambaro wa Sawuli. Abwira abantu be ati, Uwiteka ndinde kugenza ntya umwami wanjye, Uwiteka yimikishije amavuta. Ngahangara kumuramburiraho ukuboko kwanjye, kandi ari we Uwiteka yimikishije amavuta. Uko niko Dawidi yaburishije abantu be ayo magambo, ntiyabakundira ko bahagurukira Sawuli. Nuko Sawuli arahaguruka ava mu buvumo aragenda. Ahangaha rwose turabona ko Dawidi yari yabonye opportunité yo kuba yakwica umwami, yo kuba yakwica Sawuli, ariko yanga kubikora. Bivuze mu yandi magambo ngo abanzi bawe cyangwa se abantu bakugirira nabi, abantu bagufitiye urwango baguhemukiye, ujye ubitura neza. Nubwo baba bakugiriye nabi, nubwo baba bakubabaje umutima wawe umerewe nabi, ntukabiture nabi. Nabi ntabwo yiturwa indi, ahubwo wowe uzabiture neza. Nuko Sawuli arahaguruka ava mu buvumo aragenda. Hanyuma Dawidi nawe arahaguruka ava mu buvumo, ahamagara Sawuli ati, nyagasani mwami. Sawuli akebutse, Dawidi arunama yubika amaso aramuramya. Dawidi aramubaza ati, niki gituma wumvira abantu bakubwira ngo Dawidi arashaka kukugirira nabi? Aho ntiwirebeye ko Uwiteka yaragutanze mu maboko yanjye uyu munsi ubwo wari uri mu buvumo? Ndetse hariho abambwiye kukwica, ariko ndakubabarira. Ndavuga nti sindi burambure ukuboko kwanjye kuri databuja, kuko ari Uwiteka yimikishije amavuta. Kandi data, dore n'ikinyita cy'umwambaro wawe ndagifite mu ntoki. Ubwo nageshe ikinyita cy'umwambaro wawe sinkwice. Nukumenye kandi urebe ko nta kibi cyangwa ubugome bindiho, kandi sinagucumuyeho, nubwo ubigira ubugingo bwanjye kubukuraho. Uwiteka aba ari uducira urubanza twembi, kandi aba ari we wakumpora, ariko ukuboko kwanjye ntikuzagukoraho. Nk'uko umugani w'abakera uvuga ngo ibibi biva mu babi, ariko rero ukuboko kwanjye ntikuzagukoraho. Mbese umwami wa Isirayeli ateye nde? Uwahiga ni nde? Ni intumbi y'imbwa, ni imbaragasa. Nuko Uwiteka abe umucamanza wacu, aducire urubanza, yitegereze amburanire, ankize amaboko yawe. Nuko Dawidi amaze kubwira Sawuli ayo magambo, Sawuli aravuga ati, yewe mwana wanjye Dawidi, iryo jwi ni iryawe? Maze Sawuli acura umuborogo ararira. Aherako abwira Dawidi ati, undushije gukiranuka kuko unyituye ineza, ariko jye nkakwitura inabi. Kandi uyu munsi weruye ineza ungirira kuko utanyishe, naho Uwiteka yantanze mu maboko yawe. Mbese umuntu yabona umwanzi we yapfa kumureka agacika gusa?
nuko Uwiteka akugororera ibyiza ku byo unkoreye uyu munsi, kandi rero nzi yuko utazabura kuba umwami, kandi ko ubwami bwa Isiraheli buzakomezwa mu kuboko kwawe. Nuko none ndahira Uwiteka ko utazarimbura urubyaro rwanjye, kandi ko utazasiribanganya izina ryanjye mu nzu ya data. Dawidi aramurahira. Nuko Sawuli asubira iwe, Dawidi n'abantu be bazamuka bajya mu gihome. Igice cya 25. Bukeye Samweli arapfa, Abisirayeli bose baraterana baramuririra, bamuhamba mu nzu ye i Rama. Igice cya 25 haraga ngo ibya Nabali. Hanyuma Dawidi arahaguruka aramanuka ajya mu butayu bw'Iparani. Hariho umugabo w'Imawoni, kandi ibintu bye byabaga i Karumeli. Yari umutunzi cyane, yari afite intama 3,000 n'ihene 1,000. Icyo gihe yakimurizaga ubwoya bw'intama ze i Karumeli. Uwo mugabo yitwaga Nabali, n'umugore we yitwaga Abigayili. Uwo mugore yari umunyabwenge kandi w'uburanga, ariko umugabo we yari umunyamwaga w'inkozi y'ibibi. Yari uwo mu muryango wa Kalebu. Dawidi akiri mu ishyamba yumva ko Nabali akemuza ubwoya bw'intama ze. Bukeye Dawidi atuma abagaragu be b'abasore 10, arababwira ati, nimuzamuke mujye i Karumeli musange Nabali mumundamukirize. Mubwire uwo mukire muti, amahoro abe kuri wowe no ku nzu yawe no ku byo utunze byose. Ubu numvise ko ufite abantu bakemura, kandi abashumba bawe babanaga natwe nta nabi twabagiriye, ntacyo bajimije igihe cyose babereye i Karumeli. Baza abahungu b'iwawe barabikubwira. Abahungu bakugiriraho umugisha, kuko tuje ku munsi mwiza. Nuko ndakwinginze ikiva mu maboko yawe cyose aba ari cyo uha abagaragu bawe n'umwana wawe Dawidi. Abahungu bo kwa Dawidi basohoye aho, babwira Nabali mu kigwi cya Dawidi ubwo butumwa bwose uko bungana. Baburangije baraceceka. Nabali asubiza abagaragu ba Dawidi ati, Dawidi ninde, kandi mwene Yesayi ninde? Muri iyi minsi hariho abagaragu benshi bacitse bashebuja. Mbese ninde ku mitsima yanjye no ku mazi yanjye n'inyama mbagiye abakemuzi banjye? Mbiye abantu ntazi iyo baturutse. Nuko abagaragu ba Dawidi barahindukira basubirayo, bagezeyo bamutekerereza uko byagenze ko byose. Nuko Dawidi abwira abantu ati, umuntu wese niyambara inkota ye. Nuko umuntu wese yambara inkota ye, Dawidi nawe yambariye. Abantu nka 400 bahera ko bazamukana na Dawidi abagiye imbere, ariko abandi 200 basigara ku bintu. Umwe mu bagaragu ba Nabali abwira Abigayili muka Nabali ati, umva, Dawidi yatumye intumwa ziba mu butayu kuramutsa databuja, ababonye arabakankamira. Kandi abo bagabo batugiriraga neza cyane, ntibadukoze isoni, ntitwagira icyo tuzimiza igihe cyose twabaniye nabo tukiri mu rugishiro. Batubereye inkike ku manywa na nijoro, igihe cyose twabaniye nabo turagiye intama. Nuko none ubimenye utekereze icyo uri bukore, kuko bamaramaje kugirira nabi databuja n'urugo rwe rwose. Erega umuntu w'ikigoryi nk'uwo ntawagira icyo avugana nawe. Nuko Abigayili agira vuba, yenda amarobe y'imitsima 200 n'imvumba 2 za vino n'inyama z'intama 5 zihiye n'ingero 5 z'ingano zikaranze n'amaseri 100 y'inzabibi zumye n'imibumbe 200 y'imbuto z'umutini, abihekesha indogobe. Abwira abagaragu be ati, nimujye imbere mugende, ndaza mbakurikiye. Ariko ntiyabibwira umugabo we Nabali. Nuko akiri ku ndogobe amanuka mu muhora w'umusozi. Dawidi n'abantu be bamanuka bateganye ahura nabo. Kandi Dawidi yari yavuze ati, ukuri narindiye ubusa iby'icyo kigabo byose cyari gifite mu butayu, ntihagira ikintu cyose cyo mu bintu bye kizimira. Namugiriye ibyiza anyitura ibibi. Niburinda gucya hari umuhungu n'umwe musigiye mu bantu be. Imana izabimpore jyewe Dawidi ndetse bikabije. Nuko Abigayili abonye Dawidi ahuta ava ku ndogobe, yikubita hasi imbere ye yubamye, amugwa ku birenge aravuga ati, Nyagasani, icyo cyaha aba ari jye gihereraho. Ndakwinginze ukundire umuja wawe, ngira icyo nkubwira, wumva amagambo y'umuja wawe. Ndakwinginze Nyagasani, we kwita kuri icyo kigoryi Nabali, uko yitwa niko ari, izina ni ryo muntu. Nabali ni ryo zina rye, kandi ubupfu nibwo kamere ye.
ariko jyeweho umuja wawe sindakabona abagaragu bawe watumye Nyagasani. Nuko none Nyagasani, nk'uko Uwiteka ahoraho nawe ukabaho, Uwiteka niwe wakubujije kugibwaho n'urubanza rw'amaraso no kwihorera n'ukwawe kuboko. Icyampa abanzi bawe n'abakwifuriza nabi Nyagasani bakaba nka Nabali. None ngira ituro ry'umuja wawe ngutuye Nyagasani, rihabwe abagaragu bawe bagukurikira. Ndakwinginze babarira umuja wawe icyo cyaha. Uwiteka ntazabura kukubakira inzu idakuka, kuko Nyagasani urwana intambara z'Uwiteka, kandi nta kibi kizaboneka kuri wowe iminsi yawe yose. Nubwo abantu bahagurukiye kukugenza no gushaka ubugingo bwawe Nyagasani, ariko ubugingo bwawe buzahambiranwa n'Uwiteka Imana yawe mu mutwaro umwe w'ubugingo, kandi ubugingo bw'abanzi bawe azaburekera nk'uburi mu muhumetso. Nuko Uwiteka namara kugusohozaho ibyiza yakuvuzeho byose uko bingana, akakugira umutware wa Isiraheli, ntuzagire umutima ukubabaza Nyagasani, kandi ngo uguhane ko wavushirije amaraso ubusa, cyangwa se kuko wihoreye ku bwawe. Nuko Uwiteka namara kukugirira neza Nyagasani, uzibuke umuja wawe. Dawidi asubiza Abigayili ati, Uwiteka Imana yawe yakohereje guhura nanjye uyu munsi ishimwe. Ubwenge bwawe bushimwe nawe ushimwe, kuko uyu munsi undinze kugibwaho n'urubanza rw'amaraso, kuba ari jye wihorera ubwanjye. Nukuri ndarahira Uwiteka Imana ya Isirayeli ihoraho yambujije kugirira nabi. Yaba utatebutse kunsanganira, ngo ajyaga gucya hadasigaye n'umwe w'umuhungu mu bantu ba Nabali. Nuko Dawidi yakira ibyo yamutuye, aramubwira ati, izamukire usubire iwawe amahoro. Ngaho ibyo uvuze ndabyumvise, ndakwemereye. Nuko Abigayili asubira kwa Nabali, asanga yatekesheje iby'ibirori mu nzu ye nk'ibirori by'umwami byose, kandi anejejwe umutima n'uko yasinze cyane. Icyo cyatumye atagira icyo amubwira, ari cyoroheje ari n'igikomeye, burinda buke. Bukeye mu gitondo Nabali asindutse, umugore amutekerereza ibyo, umutima uraraba aba igiti. Hahise iminsi 10 Uwiteka akubita Nabali arapfa. Bukeye Dawidi yumvise ko Nabali yapfuye, aravuga ati, Uwiteka ashimwe wamburaniye ibitutsi Nabali yantukaga, akabuza umugaragu we gukora ikibi, kandi nabi ya Nabali Uwiteka arayimwituye. Hanyuma Dawidi atuma kuri Abigayili kumureshya ngo amucyure abe umugore we. Abagaragu ba Dawidi bageze i Karumeli, basanga Abigayili, baramubwira bati, Dawidi akudutumyeho ngo agucyure ube umugore we. Nuko arabaduka, arunama, yikubita imbere yabo, aravuga ati, dore umuja we, ndiwo koza ibirenge by'abagaragu ba databuja. Nuko Abigayili agira n'ingoga, arahaguruka, yinagurira ku ndogobe ari kumwe n'abaja 5 bamukurikiye, akurikira intumwa za Dawidi. Nuko abamuka Dawidi. Bukeye Dawidi arongora Ahinowamu w'umunyayezereli, bombi baba abagore be. Kandi Sawuli yari yarashyingiye Paliti mwene Laishi w'i Galimu Mikali, wa mukobwa we wari muka Dawidi. Igice cya 26 aravuga ngo Sawuli yongera kugenza Dawidi. Bukeye ab'izifu bajya i Gibeya kwa Sawuli, baravuga bati, uzi ko Dawidi yihishe ku musozi w'i Hakila uteganye n'ubutayu? Nuko Sawuli arahaguruka, aramanuka, ajya mu butayu bw'izifu, ari kumwe n'ingabo 3,000 z'Abisirayeli zatowe, bajya gushakira Dawidi muri ubwo butayu. Bukeye Sawuli agerereza ku musozi w'i Hakila uteganye n'ubutayu hafi y'inzira, ariko Dawidi yabaga mu butayu. Hanyuma abonye Sawuli aje kumushakira mu butayu, aherako atuma abatasi, amenya ko Sawuli aje koko. Dawidi aherako arahaguruka, agera aho Sawuli yagerereje, yitegereza aho yibikiriye ari kumwe na Abuneri mwene Neri umugaba w'ingabo ze. Kandi Sawuli yibikiriye ahantu hakikije amagare, abantu nabo bagerera bamukikije. Maze Dawidi aterura amagambo, abaza Ahimeleki w'umuheti na Abishayi mwene Seruya murumuna wa Yowabu ati, ninde turi bujyane aho Sawuli agerereje? Abishayi aravuga ati, ni jye turi bujyane. Nuko Dawidi na Abishayi bagera muri izo ngabo nijoro, basanga Sawuli aho yibikiriye asinziriye ahakikije amagare, icumu rye rishinze ku musego,
kandi Abuneri n'ingabo baryamye bamukikije. Abishayi abwira Dawidi ati, uyu munsi Imana yakugabije umwanzi wawe. Nuko none ndakwinginze nyemerera mutsikure icumu rimwe gusa, mpamanye n'ubutaka, sinongera ubwa kabiri. Ariko Dawidi abwira Abishayi ati, reka ntumwice. Mbese ninde wabasha kubangura ukuboko kwe ku muntu Uwiteka yimikishije amavuta ntagibweho n'urubanza? Dawidi aravuga ati, nk'uko Uwiteka ahoraho, Uwiteka niwo uzamwicira, cyangwa igihe cye cyo gutanga kizasohora, cyangwa se azamanuka ajye mu ntambara ayigwemo. Uwiteka nzinde ko nabangura ukuboko kwanjye ku muntu Uwiteka yimikishije amavuta. Ahubwo ndakwinginze, enda icumu rye riri ku musego, we n'urunywero rwe rw'amazi, tugende. Nuko Dawidi ajyana icumu rye n'urunywero rwe rw'amazi, abivana ku musego wa Sawuli, barigendera, hatagize umuntu babonye cyangwa ubimenye, haba no gukanguka, kuko Uwiteka yari yabasinzirije ubutsicura. Maze Dawidi afata hakurya yaho, ahagarara mu mpinga y'umusozi uhwanye nawo intera ndende. Nuko Dawidi akomera abantu hamwe na Abuneri mwene Neri ati, mbega Abuneri, ko udakoma? Abuneri aramusubiza ati, urinde yewe uhamagara umwami? Dawidi abwira Abuneri ati, mbese nturi intwari? Hari uhwanye nawe muri Isiraheli? Ariko none niki cyakubujije kurarira umwami shobuja? Muri mwe haje umuntu wo kwica umwami, kandi ari we shobuja. Reka ibyo wakoze si byiza. Ndahiye Uwiteka uhoraho, mwari mukwiriye gupfa kuko mutarinze shobuja. Uwiteka yimikishije amavuta. Ngaho nimurebe icumu ry'umwami n'urunywero rw'amazi aho byari biri ku musego. Sawuli amenya ijwi rya Dawidi, arabaza ati, mbese aho iryo jwi si iryawe, mwana wanjye Dawidi? Dawidi aramusubiza ati, ni iryanjye, nyagasani mwami. Ati, mbese databuja angenzereza iki umugaragu we? Agenzereza iki umugaragu we? Nakoze iki? Cyangwa se ni icyaha kindiho? None ndakwingize nyagasani mwami, umva amagambo y'umugaragu wawe. Ni Uwiteka ari we wakunterereje, niyemere igitambo. Kandi niba ari abantu ntibavumirwa imbere y'Uwiteka, kuko ubu banciye ngo ndafatana na gakondo y'Uwiteka, bakavuga ngo ningende nkorere izindi mana. Nuko none we kwemera ko amaraso yanjye agwa hasi aho Uwiteka ataba, kuko umwami wa Isirayeli yazanywe no gushaka imbaragasa n'uhiga inkware mu misozi. Sawuli aravuga ati, nakoze icyaha, garuka mwana wanjye Dawidi, sinzongera kukugirira nabi, kuko ubugingo bwanjye bwagize agaciro imbere yawe uyu munsi. Yewe nabaye igicucu, narafuditse cyane. Dawidi aramusubiza ati, ngira icumu rya nyagasani, nihagira umugaragu wawe uza aryende. Uwiteka azitura umuntu wese gukiranuka kwe n'umurava we, kuko uyu munsi Uwiteka yari yakunshize mu maboko, nkanga kurambura ukuboko kwanjye ku muntu Uwiteka yari yimikishije amavuta. Kandi nk'uko ubugingo bwawe bwabaye ubw'icyubahiro cyinshi kuri jye uyu munsi, aba ariko ubwanjye buba ubw'icyubahiro cyinshi, Uwiteka ankize ibyago byose. Amen. Sawuli abwira Dawidi ati, uragahora uhirwa mwana wanjye Dawidi, uzakora ibikomeye, kandi gutsinda uzatsinda. Nuko Dawidi arigendera, Sawuli nawe asubira iwe. Igice cya 27 aravuga ngo Dawidi ariheba ahungira mu Bafilisitiya. Hanyuma Dawidi yibwira mu mutima we ati, nta kibuza, hariho umunsi Sawuli azanyica, nta nama iruta ko nshikira mu gihugu cy'Abafilisitiya. Byatuma Sawuli arambirwa kongera kunshakira ku nkiko za Isirayeli zose. Uko niko nzamucika nkamukira. Dawidi aherako ahagurukana n'abantu be 600 bari kumwe, barambuka bajya kwa Akishi mwene Maoki umwami w'i Gati. Dawidi n'abantu be baturana na Akishi Gati, umuntu wese nawe mu rugo rwe. Dawidi nawe n'abagore be bombi, Ahinowamu umunyayezereli na Abigayeli w'i Karumeli, wari mukanabari. Bukeye babwira Sawuli ko Dawidi yahungiye Gati, ntiyongera kumushaka ukundi. Umurongo wa 5 ku gice cya 27 bavuga ngo Akishi aha Dawidi Isikuragi kuhatura. Dawidi abwira Akishi ati, niba nkugizaho ubuhake, niba migikingi mu mudugudu umwe wo mu misozi, aba ariyo ntura. Niki cyatuma umugaragu wawe nturana nawe ku rurembo? Nuko uwo munsi Akishi amugerera Isikuragi. Nicyo cyatumye Isikuragi haba ahabami b'Abayuda bwite na bugingo n'ubu.
kandi iminsi Dawidi yamaze mu gihugu cy'Abafilisitiya ni umwaka n'amezi 4. Bukeye Dawidi n'ingabo ze barazamuka batera ab'Igeshuri n'Abagiruzi n'Abameleki, kandi abo nibo bari abaturage ba kera bo muri icyo gihugu giteganye n'Ishura n'igihugu cya Egiputa. Nuko Dawidi arimbura icyo gihugu, ntiyagira umugabo cyangwa umugore urokoka, anyaga inka n'intama n'indogobe n'ingamiya n'imyambaro, maze yatabaruka akajya kwa Akishi. Akishi akajya amubaza ati, uyu munsi wateye nde? Dawidi ati, nateye ikusi h'i Buyuda n'ikusi h'i Yerameli n'ahabakeni. Ariko Dawidi ntiyagira umugabo cyangwa umugore arokora ngo abajyane i Gati, kuko yibwiraga ko babarega bati, Dawidi yakoze atya n'atya. Iminsi yose yatuye mu gihugu cy'Abafilisitiya niko yabigenzaga. Nuko akishiringira Dawidi akajya avuga ati, yateye bene wabo Abisiraheli kumuzinukwa, bizatuma abimbata yanjye iteka ryose. Igice cya 28 harakomeza havuga ngo muri iyo minsi Abafilisitiya bateranya ingabo zabo kujya kurwana n'Abisiraheli. Akishi abwira Dawidi ati, umenye rwose ko utazatabarana nanjye n'abantu bawe, tukajyana n'ingabo ku rugamba. Dawidi aramubwira ati, ni nawe uzamenyera icyo umugaragu wawe nzakora. Akishi abwira Dawidi ati, nicyo kizatuma nkugira umurinzi w'umutwe wanjye iminsi yose. Umurongo wa 3 ku gice cya 28 havuga ngo Sawuli ajya gushikisha. Ariko Samweli yari yarapfuye. Abisirayeli bose baramuririra, bamuhamba mu mudugudu we i Rama. Kandi Sawuli yari yaraciye abahanzweho n'imyuka mibi n'abashitsi muri icyo gihugu. Bukeye Abafilisitiya baraterana, baraza bagerereza Ishunemu. Sawuli nawe ateranya Abisirayeli bose bagerereza Gilibowa. Sawuli arabutswe ingabo z'Abafilisitiya, aratinya, umutima we urakuka cyane. Sawuli aherako agisha Uwiteka inama. Uwiteka ntiyagira icyo amusubiza, haba mu nzozi, haba na Urimu, haba n'abahanuzi. Sawuli aherako abwira abagaragu be ati, nimushakire umushyitsikazi ngiye kumushikisha. Abagaragu be baramusubiza bati, hari umushyitsikazi kuri Endori. Nuko Sawuli ariyoberanya, yambara indi myambaro, ajyana n'abagabo 2 bajya kuri uwo mushyitsikazi nijoro. Maze Sawuli aramubwira ati, ndakwinginze, shikishiriza umwuka uguhanzeho, unzurire uwo mubwira. Uwo mugore aramusubiza ati, mbese ntuzi icyo Sawuli yakoze, kuko yarimbuye abahanzweho n'imyuka mibi n'abashitsi akabaca mu gihugu? Niki gitumye utega ubugingo bwanjye umutego kugira ngo unyicishe? Sawuli amurahira Uwiteka ati, nkurahiye Uwiteka uhoraho, icyo cyo ntuzagihanirwa. Umugore aramubaza ati, ntuzurire nde? Nawe ati, nzurira Samweli. Ariko uwo mugore abonye Samweli atera hejuru n'ijwi rirenga, abaza Sawuli ati, umbeshyeye iki, kandi ari wowe Sawuli? Umwami aramusubiza ati, humura mbwira icyo ubonye. Umugore ati, mbonye Imana izamuka iva ikuzimu. Sawuli aramubaza ati, arasa ate? Nawe ati, ni umusaza uzamutse kandi yiteye igishura. Sawuli amenya ko ari Samweli, arunama yubika amaso ye aramuramya. Nuko Samweli abaza Sawuli ati, niki gitumye unkubaganira ukarinda kunzamura? Sawuli aramusubiza ati, nihebye kuko Abafilisitiya bandwanya, kandi Imana ikaba yarantaye itakigira ikisubiza, ari mu bahanuzi cyangwa mu nzozi. Nicyo cyatumye nguhamagara ngusobanurire icyo nkwiriye gukora. Samweli aravuga ati, ubimbarije iki? Ubwo Uwiteka yakuretse agahinduka umwanzi wawe? Uwiteka ubwe yagejeje nk'uko yabivugiye muri jye. Uwiteka yaguciye ku ngoma, ahiha umuturanyi wawe Dawidi. Kuko utumviye Uwiteka kandi ntusohoze uburakari bwe bukomeye ku Bameleki, nicyo gitumye Uwiteka ubu ngubu akugenza atyo. Ndetse Uwiteka azaguhana n'Abisirayeli mu Bafilisitiya, kandi ejo wowe n'abahungu bawe muzansanga. Uwiteka agiye guhana ingabo za Isiraheli mu Bafilisitiya. Uwo mwanya Sawuli aherako yikubita hasi indambya yubamye, kuko akuye umutima cyane n'ibyo Samweli amubwiye. Acika intege kuko yari yiriye ubusa kandi akaburara. Hanyuma uwo mugore asanga Sawuli, abona ko yashoboye cyane, aramubwira ati, dore umuja wawe nakumviye mparamagara,
numvira amagambo umbwiye. None ndakwinginze nawe wumvire umuja wawe, unyemerere ngufungurire urye kugira ngo nugenda ubone intege. Aranga ati sinshaka kurya. Ariko abagaragu be n'uwo mugore baramuhata, arabumvira. Aherako abaduka hasi yicara ku buriri. Kandi uwo mugore yari afite ikimasa kibyibushye kiri mu ruhongore, arihuta aracica, yenda ifu ayivugamo umutsima udasembuwe arawotsa. Abihereza Sawuli n'abagaragu be barafungura, baherako bahaguruka iryo joro baragenda. Igice cya 29. Abatware b'Abafilisitiya bivovotera Akishi. Abafilisitiya bateraniriza ingabo zabo zose kuri Afeka. Abisirayeli bagerereza Yezereli hafi y'isoko yabo. Abatware b'Abafilisitiya bagenda bajyanye amagana n'ibihumbi, kandi Dawidi n'ingabo ze bazana na Akishi babakurikiye. Maze abatware b'Abafilisitiya baravuga bati, mbese kandi Abaheburayo barakora iki hano? Akishi asubiza abatware b'Abafilisitiya ati, uyu si we Dawidi umugaragu wa Sawuli umwami wa Isiraheli, umaranye nanjye iminsi ndetse n'imyaka? Kandi uhereye igihe yimukiye iwabo akampakwaho, nta cyaha namubonyeho kugeza ubu. Ariko abatware b'Abafilisitiya baramurakarira baramubwira bati, subizayo uwo mugabo asubire mu gikingi cye wamukebeye, wo kumwemerera kujyana natwe ku rugamba, ataduhindukira umugambanyi rucyabikana. Mbese iki kigabo icyacyunga na shebuja ni iki? Si ibihanga by'aba bantu? Mbese uyu si we Dawidi wabyinaga bikiranya bati, Sawuli yishe ibihumbi, Dawidi yica inzovu? Nuko Akishi ahamagara Dawidi aramubwira ati, nk'uko Uwiteka ahoraho, wabaye umukiranutsi, imitabarire n'imitabarukire yawe iyo turi kumwe mugabo birantunganira, kuko uhereye igihe wankereje nta cyaha nakubonyeho kugeza ubu. Ariko rero abatware ntibagukunze, none isubirireyo ugende amahoro, we kwirirwa urakaza abatware b'Abafilisitiya. Dawidi abaza Akishi ati, ariko se nacumuye iki? Uhereye igihe twabaniye kugeza ubu wambonyeho iki cyambuza gutabara ngo njye kurwanya ababisha b'umwami databuja? Akishi asubiza Dawidi ati, ubwanjye nzi ko untunganiye nka marayika w'Imana. Ariko abatware b'Abafilisitiya baravuze ngo ntari butabarane natwe. Nuko none uzindukane kare mu gitondo n'abagaragu ba shebuja mwazanye, nimumara kubyuka kare mu gitondo habona muzahereko mugende. Bukeye Dawidi azindukana kare mu gitondo n'ingabo ze baragenda basubira mu gihugu cy'Abafilisitiya. Nuko Abafilisitiya barazamuka batera Yezereli. Igice cya 30. Abameleki batwika Isikuragi Dawidi adahari. Nuko Dawidi n'ingabo ze bagera Isikuragi ku munsi wa gatatu. Basanga Abameleki bateye igihugu cy'Ikusi n'Isikuragi, batsinze Isikuragi bahatwitse. Banyaze abagore n'abari bariyo bose, abato n'abakuru, ntibagira uwo bica, ahubwo babanyaze barigendera. Dawidi n'ingabo ze bageze mu mudugudu basanga bawutwitse, kandi abagore n'abahungu babo n'abakobwa babo banyazwe. Dawidi n'abo bari kumwe baherako batera hejuru bararira, barahogora, bageza aho batakibasha kurira. Kandi abagore ba Dawidi bombi, Ahinowamu w'umunyayezereli na Abigayili wari mukanabari w'i Karumeli, nabo bari banyazwe. Umurongo wa 6 ku gice cya 30. Ngo Dawidi akurikira iminyago ayifatira mu nzira ayigarura. Maze Dawidi arababara cyane, kuko abantu bavugaga nk'abenda kumutera amabuye. Abantu bose bari bafite agahinda, umuntu wese ababajwe n'abana be b'abahungu n'abakobwa. Ariko Dawidi yikomereza ku Uwiteka Imana ye. Maze Dawidi abwira Abiyatari umutambyi mwene Ahimeleki ati, ndakwinginze nzanira efodi hano. Nuko Abiyatari azanira Dawidi efodi. Dawidi aherako agisha Uwiteka inama ati, ninkurikiriza izo ngabo nzazifata. Aramusubiza ati, zikurikire, kuko utazabura kuzifata ukagarura byose. Nuko Dawidi n'ingabo ze 600 bari kumwe baragenda. Bageze ku kagezi Besori, abari basigaye inyuma batakaraho. Ariko Dawidi n'ingabo ze 400 barakomeza. Izindi 200 zirasigara. Zari zirembye bituma zinanirwa kwambuka akagezi Besori. Hanyuma basanga umunyegiputa ku gasozi, bamuzanira Dawidi. Bamuha umutsima ararya, bamuha n'amazi yo kunywa. Kandi bamuha n'igice cy'umubumbe w'imbuto z'umutini n'amasera 2 y'inzabibu zumye.
amaze kurya asubiza umutima mu nda kuko yari amaze iminsi 3 n'amajoro 3 atarya atanywa. Dawidi aramubaza ati uri umugaragu wande kandi uturutse he? Aramusubiza ati ndi umuhungu w'umunyegiputa, umugaragu w'umwamaleki. Maze iminsi 3 databuja antaye kuko nari ndwaye. Twari twateye igihugu cy'abakereti cy'ikusi n'icy'abayuda n'ikusi mu bwa Kalebu dutwika Isikuragi. Dawidi aramubaza ati wanjye imbere ukageza muri izo ngabo? Aramusubiza ati ndahira Imana ko utazanyica cyangwa ko utazantanga ukampa databuja mbone kukugeza muri izo ngabo. Nuko aramumanukana basanga bagandaje barya banywa bishimira iminyago myinshi bakuye mu gihugu cy'Abafilisitiya no mu cy'Abayuda. Dawidi arera ko arabica uhereye mu rukerera ukageza ku mugoroba w'undi munsi. Ntiharokoka n'umwe keretse abangu 400 binaguriye ku ngamiya zabo bagahunga. Dawidi agarura ibyo Abamaleki bari banyaze byose, atangira abagore be bombi. Ntibagira ikintu babura, ari gito ari kinini, ari abana b'abahungu cyangwa abakobwa, haba na kimwe cyo mu minyago cyangwa ikintu cyose bari banyazwe. Dawidi abigarura byose. Dawidi anyaga amashyo y'inka n'ay'intama zabo zose, bazishorera imbere y'izabo, baravuga bati uyu niwe munyago wa Dawidi. Hanyuma Dawidi agera kuri ba bagabo 200 bari barembye, bakananirwa kumukurikira, bakabasiga ku kagezi Besori, bahagurutswa no gusanganira Dawidi nabo bari kumwe. Dawidi ageze kuri abo bantu arabaramutsa, maze abantu b'abanyengeso mbi bose b'ibigoryi bari bajyanye na Dawidi baravuga bati ntitubaha ku minyago twinyagiye kuko batajyanye natwe, keretse umuntu wese twamuha umugore n'abana be bakabajyana bakagenda. Ariko Dawidi arababwira ati bene data, siko muri bugenze ibyo Uwiteka yaduhaye akaturinda akatugabiza izo ngabo zaduteye. Mbese hari uwakwemera inama yanyu? Umugabane w'uwagiye mu ntambara urahwana n'uwasigaye ku bintu. Nuko baragabana baranganya. Uhereye uwo munsi arihindura itegeko n'umugenzo mu Bisiraheli na bugingo n'ubu. Dawidi yari umunyarukundo, yagiraga urukundo cyane. Dawidi asohoye Isikuragi yohereza abatware b'Abayuda b'inshuti ze ku minyago, arababwira ati ngiyi impano ivuye ku minyago y'abanzi b'Uwiteka. Abyoherereza ab'i Beteli n'ab'i Ramoti Kusi n'ab'i Yatiri n'aba Aroweri n'ab'i Sifemoti n'aba Eshitemowa n'ab'i Rakara n'abo mu midugudu y'Abanyerameri n'abo mu midugudu y'Abakeni n'ab'i Horuma n'ab'i Korashani n'aba Ataki n'ab'i Heburoni n'abahandi hose Dawidi n'abantu be bajyaga babamo. Igice cya 31 aravuga ngo urupfu rwa Sawuli nuko yaguye mu ntambara. Nuko Abisirayeli barwana n'Abisiraheli, Abisirayeli barahunga ariko bicirwa ku musozi w'Igilibowa bagwaho. Abafilisitiya basatira Sawuli n'abahungu be, bica Yonatani na Abinadabu na Malikishuwa bene Sawuli. Urugamba rwibasira Sawuli cyane, abarashi bamugeraho bamukura umutima cyane. Sawuli niko kubwira umutwaje intwaro ati uri inkota yawe uyisogote, bari abatakebwe bataza kunsogota bakankoza isoni. Ariko umutwaje intwaro aranga kuko yatinye cyane. Nicyo cyatumye Sawuli yandi inkota ye ayishitaho. Umutwaje intwaro abonye ko Sawuli apfuye, nawe yishitakuye inkota bagwa hamwe. Uko niko Sawuli yapfuye n'abahungu be 3 n'umutwaje intwaro n'ingabo ze zose bapfira icyarimwe uwo munsi. Maze abandi Bisirayeli bo hakurya y'ikibaya nabo hakurya ya Yorodani babonye ko Abisirayeli bahunze kandi ko Sawuli n'abahungu be bapfuye, basiga imidugudu barahunga. Abafilisitiya baraza bayibamo. Bukeye bw'Abafilisitiya baje gucuza intumbi, basanga Sawuli n'abahungu be 3 baraguye ku musozi w'Igilibowa, bamuca igihanga, bamucuza intwaro ze, bahera ko batuma mu gihugu cy'Abafilisitiya gereranye naho ngo bamamaze iyo nkuru mu rusengero rw'ibigirwamana byabo no mu bantu. Intwaro ze bazishyira mu ngoro ya Ashitaroti, intumbi ye bayimanika ku nkike z'amabuye z'umudugudu w'i Betishani.
nuko ab'i Yabeshi Galeyadi bumvise ibyo abafilisitiya bagiriye Sawuli, ab'intwari bose barahaguruka, bagenda ijoro ryose, bamanura intumbi ya Sawuli n'iz'abahungu be ku nkike z'i Betishani, bageze i Yabeshi bazitwikirayo. Hanyuma benda amagufa yabo bayahamba munsi y'umunyinya w'i Yabeshi, baherako biyiriza ubusa iminsi 7. Turangije igitabo cya mbere cya Samweli.